Rwanda rumaze imyaka 27 rwibohoye. Kwibohora ariko kwagizwe mu ruhare n'inzego zitandukanye harimo n'itangazamakuru. Benshi bibuka Radio Muhabura yagize uruhare rukomeje. Ni inkuru twateguriwe na Fiston Felix Abinez. Amasaha Radio Muhabura yafunguriragaho benshi mu Banyarwanda babaga bageze ku murongo. Yavugiraga ku murongo wa shortwave. Benshi mu babari inkuru y'urugamba bavuga ko na mbere ya Radio Muhabura hari hasanzwe ibinyamakuru byandika birimo n'ikitwa inkotanyi. Gusa n'iyi radio yaje kuvuka. Mwe usikarake yarahari. Yagiye hewani bwa mbere mu kwezi kwa kane 1991. Urumva ko ikurusaho gato cyangwa murangana. Abari inkuru y'urugamba ku ruhembe rwa Radio Muhabura mwe usikarake avuga ko iyi radio yaranzwe no kwimurwa kenshi bitewe n'imiterere y'urugamba. Uko asirikare bimukaga ibindiro by'umukaga na Muhabura yagomba kwimuka. Kiriya gihe byari byimabiremereye. Ibyamabiremereye. Twagombaga kuba dukorera mu ishyamba. Twagombaga kuba dufite generator. Izacana ku ntabwo yari gukora idafite amashanyarazi. Kandi bamwe bafite generator idasohora umwotsi. Kuko umwotsi aduhiye bagaberekanyahuri. Ibyatangarizwaga kuri Radio Muhabura byose byari bishingiye ku kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Mu gihe hano baki MR ndikirwana na CDR ikarwana nande baratangaza iki ku murongo wa guri clear. Ariko cyane cyane twebwe byari ukwigisha Abanyarwanda kubana ni cyo tugamije. Honorable Tito Rutaremara agaragaza ko mu gihe cy'imishyikirano ya Arusha Radio Muhabura yagize uruhare runini mu kumenyekanisha ibyayiberagamo. Buriya Radio Muhabura niyo yatanze amakuru y'ukuri ibyayiberaga muri Arusha. Twari tubizi ko Radio Rwanda icya mbere bo ntibashaka ko bimenyekana barabishyishaga nibyo batanze bagatanga amakuru atari yo. Noneho Radio Muhabura yiha inshingano yo gutanga amakuru ari yo uko byabaye ikabivuga uko byagenze uko abantu baganiriye icyagiye kigerwaho. Kuva mu mwaka w'igihugu cya 1991 abumvaga Radio Muhabura babikoraga bihishe. Garuka ya Florida yayumvise igihe kinini kugeza igihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ubwo yari yihishe mu rufunzo Intarama mu karere ka Bugesera. Radio Muhabura kuyumva twihishe nuko uwo basangaga ayumva bahitaga bamutwara baramujyanaga no gupfa akaba yapfa. Turi nko mu rufunzo baravugaga ngo tugeze aha naha twaje tukumva n'indirimbo zabo rwose zishishikariza kuvuga mbese nyine ko batashye rwose baje twarabyumvaga pe. Ariko noneho twebwe mu kubyumva twebwe nta kizere twabihaga pe twanavuga tuti niyo batabazasanga twarashize. Hari bamwe mu barukutse Jenoside yakorewe Abatutsi kandi bagaragaza ko usibye ihumure bakuraga kuri Radio Muhabura ari naho bamenyeye inkuru nziza ku Rwanda rwabohowe. Ikintu cyaje kunezeza nagiye kumva numva mu makuru yabo baravuze ngo Kigali twayifashe. Ngo Kigali twayifashe. Ndavuga se Kigali baba bayifashe. Ndakomeza numva amakuru ngo Kigali twayifashe. Sinzi n'izindi prefecture bavuze. Ariko ntago mbyibuka neza. Honorable Tito Rutaremara avuga ko imikorere ya Radio Muhabura mu bihe by'urugamba rwo kubohora igihugu itangazamakuru ry'ubu ryari kuramo amasomo menshi. Mbese yari ku rugamba rw'inkotanyi. Rero urugamba rw'inkotanyi rwari kugarura umutima w'Abanyarwanda kubahumuriza kubabwira ngo bajye hamwe kubana kubwira urubyiruko nyamuneka muhaguruke mwitangiye mwe mufashe abandi hirya no hino n'ibindi nk'ibyo. Ugasanga rero ni ifite isomo rinini cyane cyane ku itangazamakuru ry'ubu rishaka gusa kugira ngo ribare umubare w'abumva w'abateze amatwi ntibibare umubare w'ibyo bahaye bariya babumva. Abanyarwanda bakurikiraga Radio Muhabura bose bahuriza ku butumwa bw'ihumure bwanyuragaho
ariko kandi bakavuga ko yanarangwaga n'indirimbo zirata ubwiza bw'u Rwanda no kurukundisha abanyarwanda ndetse n'ibindi biganiro byinshi by'imyidagaduro. Fiston Felix Abineza, I Kigali.